nkubwiye yuko dufite ubushake n'ubushobozi twakwimuka ariko noneho nimugene mutugirire gutyo. Umwe mu baturage w'umujyi wa Kigali nyuma yuko inzu ye ishyizweho akamenyetso gatukura nk'iyubatswe mu Manegeka, ahantu habi, ahantu hatemerewe gutura, ahantu kandi hashobora no kumuteza makuba yatuma atakaza n'ubuzima bwe igihe cyose imvura iguye, kuko ibarura ryakorewe no kuzindi ngo zituye nabi mu mujyi wa Kigali nyuma yuko imvura ikaze imaze imitsi igwa hirya no hino mu gihugu, cyane cyane mu mujyi wa Kigali yahitanye ubuzima bw'abantu benshi batuye muri ubu buryo. Aho ministeri ifite mu nshingano zayo gucyura impunzi no gukumira ibiza midimari, yagaragaje ko icyo gihe yagenderaga ku mibare itari yo kwizerwa ku ngano y'abatuye mu Manegeka, kuko ngo iyi mibare yiyongera iyi mvura yaguye, bityo haza kwemezwa gukorwa irindi barura ryimbetse ku bufatanye n'umujyi wa Kigali hamwe n'ikigo cy'igihugu cy'imiturire. Abashyiraga akamenyetso ka X ku nzu zabo impungenge ni nyinshi, kuko gasobanuye ko bagomba kuvaho batarasenyerwa n'ibiza hamwe n'ubushobozi bwabo bahamya kari buke, bakavuga ko badashobora kwiyimura ndetse hagataho bagatekereza ko n'imitungo yabo iteshwa gaciro. Umva bamwe mu bo twasuye mu duce dutandukanye tw'umujyi wa Kigali. Ubushobozi muduhaye ubwo bushobozi mukabudukorera mukaduha kudukorera ubwo bushobozi kuko twe tutabufite nta kubyababise nta bushobozi mwe bufite bwo kuba mwakiyimura mu gihe ntabwo ntabwo rwose kuko tujya no kubona aha ngaha byaratugoye gutyo se bazaduha amafaranga twemere tujye kurindagira ndetse basenye inzu y'umuntu bakavuga ngo nitufe kugenda nta mafaranga baduhaye ntibaduha tuzemera tujya ahandi ntaho twajya. Nyamara nubwo abaturage bari mu gihirahiro cyo kuba batazi icyo bagomba gukora ku mazu n'ubutaka bwabo, umujyi wa Kigali urabahumuriza. Iki ni igisubizo cy'umuyobozi w'umujyi wa Kigali Madamu Monique Mukaruriza ubwo twari tumubajije ikibazo gishingiye ku mpungenge z'abaturage batuye nabi muri uyu mujyi, cyane cyane abashyiriweho akamenyetso X gatukura abenshi bitato. Icyo twibaza kugeza ubu ngubu baravuga batese aya mazu yacu tubaye duhagaritse ku kuyabamo dusabwe kwimuka, ese no kuyagurisha ntibishoboka, bihagaze bite? Abaturage babyumve bate baraya cyane cyane aho bagiye bashyiriraho turiya tumenyetso? Bumve ko batuye mu Manegeka ariko ntabwo tuvuze ngo nibimuke none. Mu gihe igikorwa cyo kubarura abatuye nabi bagiye baca muri humye, abashinzwe kugenzura imitunganyirizwe y'umujyi n'iyubahirizwa ry'igishushanyo mbonera, umuyobozi w'umujyi wa Kigali asaba ababa bakomeje kubaka nta byangombwa ko babireka, kuko ngo igihombo ari icyabo mu gihe bazaba bagiye kwimurwa bikagaragara ko bubatse nta ruhushya rubemerera kubaka bari bafite.